aha hose rero hari hatuwe n'imyifura ariko ba genocide yarabatwaye bose nta ukiriho hari ibimenyetso by'uko bari bahatuye gusa hari amatongo mureba n'izi nsina n'imyaka irimo aha ngaha hitwaga kwa nkomati yarafite umugore witwaga bazayirwa bose barashitse hano hari kwa mu nawe naho witwaga murega nshuro n'umugore w'umugaga bose barashize n'abana bose nta muntu urabona uko hangana nta muntu wasigaye iyo numvise ntukazime nararokotse n'ibintu bibiri kuzima n'ukwibagirana ariko kutazima n'ukutibagirana kurokoka nuko ni njyewe warokotse ntukazime ni nk'aho umbwira wa wundi wagiye ntacyo asize ntago yazimye kuko ndahari imiryango yagize akantu gasigara umwe cyangwa babiri bagiye basigara by'uruwo umwe wasigaye ayibuka abo bantu be n'umuryango yagize icyo kubategeza no kubibuka ariko abo ngabo bandi bazimye nta n'umuntu n'umwe ubibuka ntagize neza rero kuba mwaratekereje ko abantu bajya babibuka nabo